igihe cyageze ibintu biraza. Imana ishimwe kubwo kwambara kwa Masagonda bavuga ngo sindi umugore simwe kwambara imyenda ya kigore ariko nabone kwibaza yimunagira imikorere mibi cyane ngo azamaza ture ko ari umugore none babone abadamu nabo baraminduka ati yambara ibitenge nk'abandi yambara igitenge kimwe kugira ngo akunda agaragaza ikimugaragaza ko ari ikerekezo uri mutujyanamo hari ntambara uri muturwanirira mu ruhande rwacu nawe twahigiye Imana turawuhiguye Imana ishimwe ko idushoboje guhigura uyu muhigo. Genda samura tsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Imana y'amahoro nibaho umugisha twebwe nk'ababyeyi turi kumwe tungana dutya nta kindi kiduteranije n'ishimwe ryo gushima Imana kugira ngo dushime Imana kubw'imirimo ikomeye Imana yadukoreye itandukanye ndetse namwe mudukurikiye muze gufashwa n'iryo shimwe dufatikanye gushima Imana kubera ko twamenye neza ko gushima Imana bigira umumaro ndetse ukomeye na cyane ko Imana ikunda amashimwe kuruta ibindi bintu byose twayishimisha. Icyambere no kubanza kuyishimisha imitima yacu twarangiza nkuko muririmbyi yavuze ngo dushime umwami wo mu ijuru dutange n'ibyo tumushimisha twarangiza tugashima Imana mu buryo butandukanye uko Imana idushoboje. Rero twicajwe hano muri ubu butayu no kugira ngo dushime Imana twifatikanije n'abo babyeyi bose mureba turi kumwe, ababyeyi beza bafite ubwiza bw'Imana. Imana yatugiriye ubuntu bukomeye niyo mpamvu natwe dufata umwanya nk'uyu tugashima Imana. Reka dutangire n'isengesho kugira ngo ishimwe ryacu namwe mudukurikiye muze kwifatikanya natwe muri ryo. Reka dusenge Imana. Uri Imana yacu nziza urera kandi urakiranuka turagushimiye. Ndagushimiye cyane kubera ko dukunda niyo mpamvu uduhoje tungana dutya ababyeyi bangana gutya ukongera kuduhuza twebwe ubwacu kubw'imbabazi zawe ndetse n'imbaraga zawe. Nyemerera cyane ubane natwe muri uyu mwanya dufashe turi aha hantu kugira ngo dushime izina ryawe uze kubana natwe imbaraga zawe zitugote kandi uhereze umugisha aba babyeyi kubwo kwemera gufatikanya natwe uyu mwanya wo gushima. Ubaho umugisha ubagirire neza tuyobore mu mwanya wose turi bumare turi imbere yawe dutambutse ishimwe imbere y'abatureba ndetse n'abazatwumva nabo bagafashwa n'ishimwe riri mu mitima yacu kandi unyemerere cyane aba babyeyi ubaho umugisha kubera ko bitanze bikomeye gufata igihe kingana gutya bakaza kubonana naje kugira ngo dufatikanyire ishimwe bahabwe umugisha n'Imana. Umugisha rero umuntu wese udukurikiye ndetse n'uzakurikira iki kiganiro ahabwe umugisha n'Imana. Urakoze kuko ugiye kubana natwe ukadushyigikira kandi ukatuyobora muri byose mu izina rya Yesu amen. Imana ibaho umugisha. Reka tubanze twakirane kugira ngo badukurikiye bamenye abantu bagiye kubasangiza ishimwe mbese ni bandi. Barimo baratureba ariko ntago bazi amazina yacu. Turahera kuri wowe. Njye banyita Esteri nkaba ndi umukristo nkasengera mu cya Pentecote nkaba ari nsengera umuyobozi wacu yitwa Nyesi Anye bamwita Mama Chanel. Yego Imana iguhe umugisha. Hano uwo mubyeyi wundi muri kumwe nawe atwibwire. Nanjye nitwa Esteri umugore w'inyamibwa bita Masagonda mu gihe cya none. Imana iguhe umugisha. Uyu mwenda ukunda cyane Imana ishimwe. Amen. Imana ibahe umugisha. Reka nawe utwibwire. Nanjye nitwa Nyirasabimana Libere abandi umunyamasengesho nkunda uyu mwanya wo gusenga abansengera mu murage w'abera hane Kagogo ibirenze kuri ibyo Imana duhana umugisha. Imana ibaho umugisha mwese mwebwe mudukurikiye. Izina rikujije ni Mama Edwine niryo abantu bose bazi ariko izina ryanjye niswe n'ababyeyi ni Joseline. Imana ibaho umugisha. Tugiye kubana namwe muri iki kiganiro. Amahoro y'Imana abe mu mitima yanyu. Reka ishimwe ryacu turitangize umuririmbyi turirimbaho igice gitoya cyane kugira ngo twinjire
nyirizina mu mwanya w'ikiganiro cyacu. Mwebwe mudukurikiye nimurambirwe, mwifatikanye natwe muri iki kiganiro ndetse cyo gushima Imana. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane, kandi rero kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye, Imana ishimwe cyane, kandi rero kandi yarambabariye yangira imbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we, ndanezerewe cyane kuko yanshunguye, Imana ishimwe cyane, kandi rero kandi yarambabariye yangira imbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we, ndanezerewe cyane kuko yanshunguye, Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze mbifite nk'umufasha, Imana ishimwe cyane, niwumfasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose ni kwayizi, ahindura iyo mibabaro ngwanezeze, Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose ni kwayizi, ahindura iyo mibabaro ngwanezeze, Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Kumana mw'ijuru mfite umugabane, Imana ishimwe cyane, mu mwanya muto tuzabona umunezero, Imana ishimwe cyane. Mw'ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba, Imana ishimwe cyane. Mw'ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba, Imana ishimwe cyane. Mw'ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba, Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ibaha umugisha kubw'indirimbo nziza muturirimbiye ndetse mukaririmbira n'abifatikanije natwe gushima Imana. By'umwihariko impamvu nyamukuru itumye twicara hano nta yindi ahubwo no kugira ngo twifatikanye gushima Imana, nicyo cyatumye mbahamagara. Ntabwo tuziranye nkawe, ntabwo tuziranye wowe ubwawe, ngira ngo twahuriye mu nzira amasegonda, twahuye umunsi umwe gusa
nawe ariko umwuka w'Imana yampase ko tugomba kwifatikanya gushima iri shimwe. Nawe mama Joyeze twaherukanaga kera cyane, biranangoye kukubona, ariko Imana ishimwe ko bikunze. Umwuka yampase ko ari we tugomba kwifatikanya gushima iri shimwe. Reka mbamenyeshe iryo shimwe tujye gushima iryo ari ryo, kugira ngo namwe nze kubaha umwanya dufatikanye kwishima dushima Imana, ndetse twifatikanije twese hamwe. Iri shimwe ryacu riteye gutya: twebwe nk'umuryango, nge mama Edwine, twebwe nk'umuryango twagize icyifuzo cyari gikomeye. Twari dufite umwana utwite bikomeye, bitameze neza, Satani yamugabyeho igitero, ndetse n'umwana yari atwite bitameze neza. Dusenga Imana, tubwira Imana ngo Mana, nuramuka udufashije uyu mwana akabyara, si ngombwa kuvuga amazina ye, famiye aho murimo murabyumva uburyo twasenzemo Imana n'uburyo twahendahenze Imana, imihigo yose twahize Imana ikatwumva ikatugirira neza. Noneho dusenga Imana, turavuga ngo Uwiteka, nuramuka udufashije uyu mwana wacu akabyara, akabaho, n'umwana akaba muzima, tuzashima Imana. Ariko turabireba turavuga ngo mbese gushima Imana ni byiza, ariko nanone nk'uko nababwiye ngo umuririmbyi aravuga ngo dushime umwami wo mu ijuru, dutange n'ibyo tumushimisha. Turavuga duti reka duhige umuhigo, ahari wenda Imana yabireba ko dufite umuhigo duhize, Imana ikaturengerera umwana. Imana yaradufashije, umuhigo twahize nta wundi, twaratekereje duti Imana nidufasha akabyara, nta bushobozi dufite burenze, ariko muri bice byose dufite cyangwa mu byo ushoboye ujye uhiga umuhigo, kandi Imana igushoboze kuwihigura. Uwo muhigo nta wundi, ni ukuvuga ngo tuzafata abantu tutazi Imana yo izi, kubera ko twese muri Kristo Yesu turi abavandimwe. Ni mu buryo bwo kuvuga ngo wenda runaka dufitanye isano y'amaraso, runaka dufitanye isano ya hariya duhurira hariya na hariya, oya, abantu tutazi, ahubwo Imana yahererwamo icyubahiro kubw'iryo shimwe, aba ari bo twifatikanya kugira ngo tubwire Imana ko duhiguye umuhigo twahize. Niko rero gutekereza ngo tuzagura imyambaro. Iyo myambaro ni ibitenge 3 nk'uko n'ubundi nabahamagaye muri 3, kugira ngo noneho dufatikanye iryo shimwe, kuko ari wo muhigo twahize twe nk'umuryango, tukavuga ngo Imana nidutabarira umwana, natwe tuzahigura twambike abantu 3 ibitenge 3. Rero iyo niyo mpamvu yatumye mbatumira. Mushobora kuba mwibaza ngo mbese niki cyatumye Joseline aduhamagara ngo dufatikanye gusenga dushima Imana. Nico nyirizina cyatumye mbatumira, kugira ngo mufatikanye natwe nk'umuryango. Twagize amahirwe, uwo mwana arabyara, amaze ibyumweru 3 hafi ukwezi abyaye. Dufatikanye iryo shimwe dushima Imana, n'iyo myambaro muyambare, mujye mwicara mubwira Imana ngo twibutse ko uriya muryango wawurengeye, ugatangamo umwana muzima n'umubyeyi akaba muzima. Kubw'ibyo rero niryo shimwe ryacu niho rishingiye. Reka sintinde cyane muri iki kiganiro, reka sintinde, ahubwo uwo muhigo tuwuhigure. Mama Joyeze niko watubwiye, umuhigo wawe twahigiye Imana turawuhiguye. Yego. Nawe umuhigo twahigiye Imana turawuhiguye. Komera Imana amashyi. Nawe umuhigo twahigiye Imana turawuhiguye. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko idushoboje guhigura uyu muhigo. Nk'abavandimwe twafatikanije gusenga dusengera uyu mwana, nabo aho bari ntago turi kumwe hano, ariko aho bari mu ntara zitandukanye, nabo bumve ko dufatikanije n'abo babyeyi guhigura umuhigo. Imana ibaha umugisha. Amen. Reka twakire Mama Joyeze nawe twumve icyo yabwira Imana kubwira ishimwe dufatikanije. Amena. Amena. Haleluya. Amen. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Amen. Ijambo ryambwe ngo ntambira ishimwe wese abanyubahirije, ngo kandi nanjye nzamwereka gukora kwanjye, nzamwereka gukomera kwanjye. Ni ukuri ndanezerewe kubwira ishimwe,
kuko Imana yo yaremeye itanga ingabo nyinshi zirapfa ku bwacu. Haleluya. Ariko nta kintu na kimwe Imana igikorera guhomba. Imana ikora ibintu byose kuri gahunda, isaha Imana igeze irakora bikagaragara. Haleluya, haleluya. amen. Yo mbuze uko mvuga Imana yacu irakomeye, Imana yacu irashoboye, irihagije kandi ntishoboye. Kristo mutakatifu. Amen, amen. Mu cyumweru gishize ndi gusenga nari mfite amasengesho akomeye cyane. Ndi kuvuga nti Imana noneho nje guhuruza, nje kuvuga ngo kora hahandi muri yangarigari yawe. Niho haya abantu bisi ngo twebwe uduhe bitunejeje cyangwa babandi wanejeje, wowe uburi byo wisigarira kora mu ngarigari yawe. Nari mfite ibyifuzo bitatu binkomereye, ariko nshimye Imana ko kimwe gikemuye iranyambitse. Yarambwiye ngo mwana wanjye ngo uhaye kado y'igitenge ntaho nari nzituruka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibi rero ntabwo ari ku mwana, ni Imana yabigambiriye, ni kado nge nari nyiteguye ariko sinarinze aho izava. Nejejwe n'Imana, ni ukuri Imana yanjye ntacyo ndi kubona navuga nk'umwana w'umuntu, kuko ijambo ihari muri Zaburi ya 20 yaravuze ngo Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku munsi w'ibyo, kandi ngo izina ry'Imana Yakobo rigushyire hejuru, ngo ikoherereze gutabarwa kuva hera hayo. Haleluya. Oh Jesus Kristo, nejejwe n'Imana rero navuga menshi nabatwara akanya, ariko ni mu mpera Imana amashyi n'impundu nyinshi z'ababyeyi. 1 2 3. Yesu ni yamamara. Imana iguha umugisha mama Joyeuse, Imana iguha umugisha nawe baguye mikrofone. Nanjye ndashima Imana kuri iryo shime ry'uyu mwana. Nanjye ndashima Imana kuko Imana yari yarambwiye ngo izanyambika, ariko nkibaza aho bizaturuka. Hicara nkajya ku mavi ngasenga, nkajya ibwera mvura nkarira, ariko ndashima Imana kuri iryo shimwe. No kuri Imana muyimera amashyi n'impundu. Amen, amen, amen. Haleluya. Ngewe birandenze. Uyu mwana yo kabyara yo gaheka, wabyaye undi mwana asubiye nta mahwa. Amen. Nanjye ndi umuntu wita umunyamibabaro, ndetse nyuma kumva nk'uko ndi bugiranga nabuze ndi mu gahinda, nicyo nibazaga jewe. Kunzajya mwana nambaye ubusa kandi unkorera Imana ko cyangwa n'abantu nkorera. Iyi nyatsi mbuza kwambara. Nambaye igitenge nduzikavuga umudayimoni mbuza kwambara. Nturabashe umunsi umwe Yesu azanyambika. Haleluya. Ariko mugato gato iki ngiha ku mugaragaro ntawe nkibye. Nabo kivuye mwirindi nkuko bivugwa. Kivuye ku Uwiteka Imana Nyiringabo. Haleluya. Uyu mubyeyi mwambaye mukama impundu, mukamumpera impundu yabye yongera byari yo kabyara. Kubw'ibyo rero ndanezerewe cyane. Haraga ko senyo nturi umwana keza. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yagiye ku musaraba aramanikwa, afata amaraso ye arayamisha, ngewe nawe dusangiye gucungurwa. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Amen. Amen. Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha cyane kubwo kumvira umwuka w'Imana. Nabahamagaye mwese bitunguranye kandi mu buryo butunguranye, ariko by'umwihariko uyu mubyeyi ndumva n'ubuhamya bukomeye. Ngira ngo muhe mikrofone kugira ngo nawe atubwire ahantu twahuriye. Twahuriye Batsinda. Nambaye sharupe narabuze igitenge cyo kwambara. Nagenda mu manda kabatedora umusaza arahise.
ati dore wa musaza arahise agiye kwa mama Shanera, ariko ndashima Imana ko nambaye nk'ababyeyi nanjye kwambara. Imana ishimwe. Nanjye nzakorera Imana yanjye, ntago nzayitererana mu byose. Amen. Ayizantuma nzagenda. Imana ishimwe kandi Imana iguha umugisha. Mu by'ukuri uyu mubyeyi twahuye mu nzira arimo agenda, njyewe numva umwuka arampata kumuvugisha, ndamubaza se urimo urajya he? Umubyeyi arangije ambwira harimo kujya, numva ntaho yafatika, ariko umwuka mpata ko muri uko kwifatikanya natwe gushima Imana, uyu mubyeyi namwaka nimero nkaza kumuhamagara nkamubaza ahari kugira ngo aze nawe dusangire iri shimwe. Imana ibyumve rero ko uko yabipanze nk'Imana n'Imana yabiteguye, kuko sinarinzi nahuye na benshi mu nzira, byashobokaga ko nari bubwire n'undi, ariko Imana niwe yashimye ko turi busangire iri shimwe. Imana iguha umugisha rero kubwo kumvira Imana. Ikindi narenzaho, birashoboka ko mushobora kuba iyo myambaro mudafite n'uburyo, cyangwa se n'ubwo wagira uburyo atari ubwo utari uteguye ko ari igitenge, nta n'ibyo waruzi, ndaza no kubaha uburyo bwo kugira ngo mubone uko mudodeshamo amaribaya. Nimwinjira mu nzu y'Imana mujye musenga Imana, mwibuke ngo hari umwana wabyaye, tubona ishimwe. Yego, Imana ibaha umugisha, ndabikora rwose, ndi bubikore. Imana ibaha umugisha. Umva, Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha. Ndavuze ngo ababarwa n'umwuka wera w'Imana nibo bana b'Imana. Ni ukuri ibi biganza ugenda ubiduhera abavandimwe, babwira uti mwarakoze kandi ibi mukoze muteye intambwe imwe, Uwiteka atere 99 begere cyane. Imana ishimwe. Burya Imana usibye kwijya iduhisha, sinambaye agatenge keza rata, ariko ngira ngo mba nahari twaderukana narakageraga kamaze imyaka 7 akanga kubona. Imana igiduhisha rero, ni ukuri n'Imana igukoresheje iby'ubutwari. Ni kwa kundi ijambo ryavuze ngo abazi Imana yabo bazakomera, ngo nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Iki gikorwa mukoze kizagere ku bana banyu no kubuzukuru ndetse no kubufifi n'ubuvivura. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Ngaho nawe wakomeza ukajya watubwira. Imana ishimwe. Nari nzi ko nziheba nkavuga ati Imana ndagukora, nzajya mu nzu yawe nambaye ubusa. Ndaje rero bwatero wa Mana, sinzongera gukandagira mu nzu yawe. Ubusenge ngenda abantu banjyanira inzara, ati dore umusaza agiye mu rusengero, aho ngeze banjyana akato, ntaho nzajya. Maze umwaka ntarajya muri groupe ngo njye gusenga. Nirwa niyicariye mu rugo. Ubwo nkavuga ati ariko ndubatera gatambwe nkagenda. Nibwo twahuriye batsinda, mvuga ngo ngiye gushaka ibyabona barya bamaze iminsi 2 batarya batananywa. Ndavuga ati reka ntere intambwe ngende. Imana ishimwe ko twahuye. Oya, uburyo twahuyemo biratangaje. Noneho ikindi kintu gikomeye, twahuye umumama afite telefone, ariko iyo telefone idakora. Noneho amaye nimero za telefone, ndibaza se telefone ndaza kuguhamagara gute? Arambwira ati nuko imeze. Turabigerageza biranga, dushaka undi muntu ngo adufashe, biranga kugira ngo mbone uko nkuramo nimero ya telefone. Yambwiraga ko atabizi. Aho nimero ya telefone nyikuriyemo, n'ubundi wayihamagara ntibikunde. Bo nyine ni ibintu Imana iba yikoreye. Numva umwuka ntanyemerera kuba namusiga adafite telefone, kandi ndimo mvuga ngo ndaza kumuhamagara kugira ngo iri shimwe nditambutse nawe ku buzima bwe. Namubwiye ngo ayikoreshe, niba yayikoreshe simbiza aratubwira. Telefone nagiye kumweje kuyikora ibatsinda, asanga kanoza kako karahiye, arangije arahindura bundi bishya, itangije muhaye amafaranga hari wampaye 500, ndayamuhereza arangije ndigenda. Imana ishimwe. Ubu ngubu ari ku murongo rwose. Imana ihabwa icyubahiro. Masegonda nawe tuganirize, turimo dusoza ikiganiro cyacu, uganirize n'abakunzi bawe ndetse n'abandi bose badukurikiye, kugira ngo tuze gusoza n'ubundi n'isengesho. Yego. Ijambo rirambwira ngo uko ijambo ryambwiye, ntabwo ninakamenya ko ari ibitenge ro kwambara. Uyu ntabwo musore mu byo yivugiye yagendaga yambaye isharupe, ariko giye mu kintu cyitwa imyambarire, kurya ahantu ho kuba, ni ibintu bintera gahinda. Niyo ntakireba ugenda ari yakiriye uko niko ndi, ariko mvuna isombe ngo uko biri kose ngenzagwa inyuma y'Uwiteka. Jeri we na Samu barabizi, ni umwe ni papa undi ni mama n'abahungu banjye, ariko mbita ababyeyi banjye, kuko
niko bamenyereje uko baje kunsura baza kunsura bakaza kunsura bakanzanira agaceri ko kurya bakanzanira akawunga byarimba umwe akayunote mama ke tumuha 1000 wendo yebo kuntu yiyaranje ngerere nkunda abanyamakuru rwose abantu bose bazabaniranya bazaba barasase abanyamakuru ntago njya numva amabwire yewe mbwe n'undi wese ugira amabwire nyine amabwire ibi nitarageza igihe cyo kugira ngo bibe ntibibe bitaraza ariko igihe cyageze ibintu biraza Imana ishimwe kubwo kwambara kwa masagonda bavuga ngo sindi umugore simwe kwambara imyenda ya kigore ariko nabone byo badaye muragira imikorere mibi cyane ngo azamaza ture ko ari umugore none babone abadamu nabo baraminduka ati yambara bitenge nk'abandi yambara igitenge kimwe kugira bakunda agaragaza ikimugaragaza ko ari ndavuga nari ko buri abandi atari ko n'icyo bafite buriya ariko Imana impaye igitenge kirimo 3 ubu ngiye kudodesha n'iribaya ndetse kimuzaye nkidundika nambaye niba ngende kabisa ntambuke ngo yangiye atambuka agenda azunguzamo gahunda ze ngo bikaturya ye mu gapande kamwe none Imana ishibeke impaye igitenge nzage ntambuka bucya nk'umukozi w'Imana haleluya ntambuka ijambo ry'Imana haleluya Imana ishimwe yose ishimwe haleluya uyu mubyeyi wabyane yongera byasuye Imana ntamuha Imana ishimwe haleluya nongese mu nzu y'Imana ngo neza Imana ishimwe cyane amen ubwo rero kasome ijambo ry'Imana Imana ampaye muri Zaburi ya 41 mudufashe Imana ishimwe cyane uyu mubyeyi wabyaye nayo nabahize umuhigo mfutikanyije iri jambo waryumve aho dufatikanyije irishengesho Zaburi 41 umutwe w'amagambo uravuga ngo iyi Zaburi yahimbiwe umutwaro w'abaririmbyi ni ya Dawidi hahirwa uwita ku bakene Uwiteka azamukiza ku munsi w'ibyago Uwiteka azamurinda amukize kandi azahirwa ari mu isi Reke nayo nayo amen nayo uyu muntu wita ku bakene yawe muri kugenda hakuno iburyo ni bumoso umahanga dukikije ukita ku muntu tw'umukene ujya ntago uhambye imbwa umuntu arakirira gutakambe wimucunaguza kimwe n'umuzo mu nzu y'Imana kaza yatura icyaha cyamuzengereje ukavuza ngo wabikoraga ikibi ubukoze kosa niba umuntu yatuye murambure kiganza umusanyi buti Imana ishobora kucice satani wimubaza ibindi burya yacitse yaje byarangiye reka mbwe n'abashumba bavuze ngo se kuki Masago atakiza mu rusenge n'ukubera iki mwanyimye ijambo ry'Imana kandi mabiti ijambo ry'Imana nakora iki mu nzu y'Imana Imana ishira ku musozi mvugira ijambo ry'Imana ku gasozi ndarangurura bango ntibagatere haleluya ngo z'umurambaro ntera umurambararo ngatera umutato ntago Imana yacita ku bukene cyangwa wita ngo baranyibye reka da ahubwo icyo yitari kugira ngo ukomeze umno wayo muntu wita ku bakene aho uri hose avukagera Imana izagomugisha ariko na nkwinginga ntukamura umukene agatama ko umukene agatama amatwi y'umukire nyamuneka ni murambura ibiganza byanyu mufasha abakene babegereye uyu muntu wadutekereje akaba twambitse mwa babyeyi mwe mwahaye Imana amashyi n'impundu harakabaho abanyamakuru bamamaza ibiheye isi yose ikabimenya heye abakeneye bagafashwa bakareka kuvuma bakire waburara wabwirirwa wahura n'uwariye ukumva wamukuraho sigaho babarira yamwe basenga nimusengera abakene ibagaburire barye bahage ese niki cyabibabwira amen Imana ishimwe cyane Imana ibaha umugisha kubwo kwifatikanya natwe muri rishimwe Imana ibyumve ko duhiguye umuhigo nk'umuryango twari twarahize Imana yumve ko duhiguye umuhigo kandi namwe muhabwe umugisha n'Imana kubwo kwifatikanya natwe mwishimwe reka twumve mama Joyeuse asenga dusoza ikiganiro cyacu Mana turagushimye Mana turakubashye ni wo gushimwa ni wo gupfukamirwa tugushimiye Mana ko wita ku nsuzugurwa zitagira shinge na rugero waraturebye Mana abavyeyi Mana twambaye ubusa waraturebye twashonje waraturebye twaratawe waraturebye Mana kuri iyi saha ubona ko tugomba kwambara nk'abandi bavyeyi bose nushimwe nuhabwe icyubahiro nsabiye umugisha umuryango ukoze iki gikorwa Mana ngusabiye guhirwa mu isi ndetse no mu ijuru ngusabiye kwagurirwa imbago ngusabiye kugirirwa neza n'Imana ngusabiye Mana ubutabazi buturutse ahera hawe kandi Mana n'ubambira
amahema kuko uri Imana ishobora byose. Mu masaha nk'aya rero Mana gushimiye ku bwa mwene data watuzirikanye, ntiyizirikanye ahubwo yatuzirikanye, yageze ikirenge mu cy'umwana we Yesu Kristo muri rya sezerano yadusigiye ngo dukundane nk'uko wadukunze. Mana n'urukundo rwabimuteye si urwango, nushimwe rero kubwo nawe wamugiriye neza kandi kucyifuza kumugirira neza. Ahasigaye umubyeyi musabiye umugisha, musabiye konkwa, musabiye kugirirwa neza n'Imana, ngo musabiye kwagurirwa imbago, musabiye Mana kuyoborwa, Mana igituza uriya mwana reka mwami ndetse agenda abe nka Gideyoni. Izina ry'Uwiteka Imana yacu rishyirwe hejuru. Mu masaha nk'aya rero Mana ndakwinginze kugira ngo amahoro yawe, umugisha wawe n'ubuntu bwawe babane n'uyu muryango, kandi natwe bigendane natwe none n'iteka ryose Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, mwakoze kuza kwifatikanya natwe kuri uyu musozi tugashima Imana. Imana ibahe umugisha. Yego. Imana ibahe umugisha. twakora mu biganza gukora Amen. yego Yego. Ndabatumikira rwose. Amen. Amen. Yego nawe Imana imuhe umugisha rwose. Amen. Imana imuhe umugisha. abari i Burayi bari mu Faransa bari mu Bubiligi mwabibanye ku Rwanda umutekano mwiza. Amen. Imana yitaye ku bakene u Rwanda rw'amashimwe Rwanda ko twabyaye n'abandi bagiye mu mahanga no tubasaba umugisha kunze bo Imana ishimwe cyane. Amen.